Umuryango utabara imbabare Croix Rouge y'u Rwanda ufite ibikorwa hirya no hino mu gihugu aho wunganira leta mu bikorwa by'ubutabazi. Ibyo Croix Rouge y'u Rwanda ikora ibishoboza n'ubwitange bw'abakorerabushake bayo. Abakorerabushake ba Croix Rouge ni abantu biyemeje kwitanga mu bikorwa byo kugoboka abari mu kaga. Kuri ubu Croix Rouge y'u Rwanda ifite abakorerabushake baboneka hirya no hino mu gihugu basaga 100,000 abo bakaba bashobora kwitabazwa igihe cyose bibaye ngombwa. Ubukorerabushake ni rimwe mu mahame 7 agenerwaho n'umuryango wa Croix Rouge ku isi. Amerika avuga ko ugoboka abari mu kaga atabikora agambiriye igihembo. Dukorana ubundi mu busanzwe n'abakorerabushake abo twita ba volontaire, bakaba ari bo benshi dufite ahangaha muri utu turere, kuko dufite abagera hafi ku 1,000 bigera nko ku 10. Ibyo 1,100 igituma tubivuga cyangwa se tubishingiraho nibo bakora ibikorwa byose mu mirenge yose igagera kuri 25. Ibyo bikorwa bakora bikaba ari gufasha abatishoboye. Niyo mpamvu usanga kenshi abakorerabushake usanga tugenda tugira bakangurira abaturage ibintu byo kugira ngo birinde indwara zituruka ku isuku nkeya ndetse n'ibintu by'imirire, ariko kandi tukanabubakira abadafite aho baba, abanyagirwa, abandi nabo ugasanga turabakangurira kuva mu manegeka dufatanyije n'ubuyobozi bwite bwa leta, kuko n'ubundi turabafasha ba leta. Abakorerabushake bongererwa ubushobozi binyuze mu mahugurwa ahoraho ariyo atuma bagira ubumenyi n'ubunararibonye bibafasha gusohoza neza inshingano yabo yo kugoboka abari mu kaga. Abakorerabushake ba Croix Rouge y'u Rwanda bafite ubumenyi mu bijyanye no gutanga ubutabazi bw'ibanze n'ubujyanama ku ihungabana. Banafite ubumenyi mu gukumira ibiza no kugabanya ingaruka zabyo, aho bigisha abaturage kumenya uko bakwitegura guhangana n'ingaruka z'ikiza runaka, uko bakwitwara igihe habaye ikiza, n'icyo bakora ngo birinde ibiza n'ingaruka zabyo. Ubwo bumenyi ni nabwo butuma b'abakorerabushake bari mu matsinda y'ubutabazi ari hirya no hino mu gihugu bagira uruhare mu bikorwa byo kwita ku bahuye n'ihungabana mu gihe igihugu kiba kibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Banafasha kandi imiryango yashyizwe iheruheru n'ibiza bayikorera ubutabazi bw'ibanze, bakayiha ibikoresho by'ibanze, bakanashyiraho ingamba zo kugabanya ingaruka zaterwa n'ikiza cyabaye. Abakorerabushake ba Croix Rouge y'u Rwanda banahawe ubumenyi butuma bagira uruhare mu gukangurira abaturage kwita ku bikorwa remezo by'amazi, kwita ku isuku n'isukura, kwita ku buzima bwabo, kwihaza mu biribwa, gutegura indyo yuzuye ndetse n'ubuhinzi butanga umusaruro. Ibyo bikorwa bigamije guha umuryango nyarwanda ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo bikorwa binyuze muri gahunda yiswe agasozi ndatwa. Iyi gahunda ishyirwa mu bikorwa mu midugudu 540 iri hirya no hino mu gihugu. Iyo midugudu ni iy'abakorerabushake bakoreramo ubukangurambaga, bakanafasha imiryango mu bijyanye no gutegura indyo yuzuye, gushyiraho uturima tw'igikoni, gukanguriza abaturage kwitabira gahunda zo gukingira no kubaka ubwiherero. Ibyo byose bikorwa hibandwa ku miryango ikennye. Hamwe na hamwe kandi abakorerabushake banubakira imiryango ikennye cyane ituye mu nzu zimeze nabi. Abakorerabushake ba Croix Rouge y'u Rwanda bitabira kandi ku buryo buhoraho igikorwa cyo gutanga amaraso kugira ngo babere urugero abaturage baho batuye. Mu byo dukora harimo kwita cyane ku bigo by'amashuri ndetse n'urubyiruko, kugira ngo tugwize umubare mwinshi w'urubyiruko ugomba kuba abakorerabushake, cyane ko ari nacyo gihugu cyacu gishaka cyane kugira ngo tuzabashe kubaka igihugu cyacu. Hanyuma rero hari akamaro kenshi ko kuba umukoranabushake maze kubona ngiye mu minsi mazemo. Bifite akamaro kenshi cyane kuko bituma umuntu wese yiyumvamo, yifasha, kandi ibintu byose bikorwa mu buryo bworoshye tutagombye gutegereza igihembo. Buri ikintu cya mbere kimotiva umukoranabushake, iyo uramutse ufashije umuntu ukabona yongeye kugaruka mu buzima busanzwe cyangwa umugabanije ububabare ukabona yongera kubaho byonyine bitewe nawe, icyo kintu kiranezeza cyane.
ikintu cyaje cy'ambere ni ugufasha umuntu ukabona nabagize ubuzima buzima bituma rwose nawe ubasha kubyishimira kandi icyo gihe bigwa n'ikizere ko nawe hari abandi bazagufasha rwego rwo gushyigikira akazi gakomeye gakorwa n'abakorera bushake kuba ruje Rwanda izakomeza kubongerera ubumenyi n'ubushobozi inabaha ibikoresho bakenera mu gusoza inshingano.